Ariko uretse warwaye mu mutwe cyangwa mu mutwe harimo imiseri? Abana ngende kukubaha mu muhanda gutya nka pasiteri, ugahoberana, mukamatana, mugasomana. Ndi guhobereshanya umubiri wawe se cyangwa n'uwa nyiri guhoberesha? No. Rero njyewe hari ibintu ndambiwe, ngo pasiteri n'amazi, ngo fagitire, nga amasabune yo muri wese, ngo ibiki, papier hygiénique kwihanagura. Ariko se amaturo ni njyewe yaryagaho njyenyine? None uburyo ngo tubibaze nde? Niba mwaraje mu murimo w'Imana rero, njye mberure mbakuriragaho ukunyu. Ni nawe urya menshi ariko, pasiteri. Ibyo byo kurya menshi ntabwo bibareba, ni nanjye uba uri gusadukira kuri aritari ndi kubabwiriza. Umurimo w'Imana ni ukwitanga. Ujya urazana papier hygiénique muzikura iwanyu, nimutanazibona mutanyure no ku bitenge byanyu sha, abakirisito bajya barihanaguza mu mabuno sha, ntabwo ari njye uzajya urikokora. Kandi winsubiza ibyo byo kubaho se, ntabwo wakwihanaguza igitengera? Mbo ibyo nyine ushobora kubikora ari nko mu rugo iwanyu, ariko nanone ntabwo waza ngo ubibwire abakirisitu bose ngo nibihanaguze ibitenge. Ntabwo ariko bose tuzi babayeho mu ngo zabo. Abakristo nabo tuzababwira sha, muzabitwanyura ibyo bitenge mumanike hariya habaga ibipapuro, nabona harimo agatenge azajya arasosoramo yihana yikoture. Kandi ibindi ngiye kukubwira, nta rusengero nta nubwo mukirubagarira sha, nakuzanye umeze nk'umuguta, dore none uri kwambara ama white wagira uri umwamarayika. Rusengero ruguteje imbere, izo ni imitsi zanjye. Nshaka gushaka abaterankunga, abaterankunga hahanze ku rusengero bagashiraho amapave. Ariko ni nabyo nibwo haba hasa neza. Uri kureba ukuntu hazaba hasa neza. Ndashaka umuntu wese uje gusenga azajya arasora, atura ituro rye mbere yo kugera yinjiye mu rusengero. Shaka gutura, bagomba gutura ku ngufu. Izi nsengero bari kuzifunga, bashobora kuzifunga bagasanga nta kintu twe twakuramo. Mwiriwe. Ndiwe neza. Muraho, mwiriwe namwe. Amakuru? Amakuru ni meza. Yesu ashimwe. Murakomeye se? Yego, turakomeye. Natwe turaha turi kuganira ku by'itorero. Naho ubundi twe usanzwe turi kuganira ku by'itorero. Naho usanzwe turi kuganira ku by'itorero. Iyi gafite se? Hanyuma mwamfasha se? Uri gushaka umubatizo? No, ahubwo hari nagiraga mumfashe. Seruka muri karitsiye hari umupapa witwa Sitato no utuye hano imbere, ariko niba nibeshye umuhanda, niba nibeshye akayira kari haruguru, nagiraga mumfashe mundangire niba mwaba muhazi, mutuye muri zino karitsiye. Ubundi se warabatijwe? Warabatijwe? Kubatizwa narabatijwe, ku gahanga narabatijwe. Niyo mpamvu wabuze ni strategy, ni strategy. Sitato ni Sitato. Niyo mpamvu wamubuze. Naho ubundi niyo mpamvu nyine uri kugenda mu nzira ukazajya urayoba, utabatijwe mu mazi menshi. Aho byose bihuriye hehe? Aho urebye njye n'imyemerere? Nakubatiza no mu kidendezi cyangwa mu kizenga. Ngaho reka mubanze mumfashe, banze mumfashe. Ariko Diako, Ibyo byo kubatizwa bizaza uyu nyuma. Tubatizanyijwe ntabwo uri kubona ko byatubera. Kuri byaba ari byiza ahubwo azabasengeremo Kubatiza. mu itorero ryacu. Ziriya ndi mu madosiye, ari mu dosiye zanyu z'ibyo byo kubatizwa no kutabatizwa. Ahubwo mumfashe mundangire. Wowe, mumfashe mundangire. Bazabatura natura neza azajya agenda. Antoni, si waba uri tumaze gusengera aramukanya tumumurangire se? Mundangire. Abanza agatura. Mundangire, mundangire, mundangire. Shyigikira umurimo wacu, urusengero. Abakristo, mundangire, ndi kubabaza niba mutahazi mwumve ngende Turamuzi. kurangisha. Amaze no gusengera, tumaze kumusengera. Ahubwo uremera gutura tumukwereke kandi ukaza no kubatizwa. Ndaza gusenga ntuje. Wakwemera. Ndaza gusenga ntuje, mwese no mu nzira bagenda batura kandi. Imisatsi narahenze, ubu se uzatura angahe? Ngaho da, nzaza gusenga nture, nzaza gusenga Ryari? nture. Musenga se ryari? Itorero ryanyu riba hehe? N'uyu munsi twagusengera aka kanya. Musengera mu bigori, muri ruhurura, musengera? Ni ukuri kw'Imana urasa n'itabaza ryo mu rusengero. Ye, ariko namwe murarambiranye. Ndi kubabaza serivisi ni muri kuyimpa, gusenga ni itegeko. Data natuye hariya burya rero. Si wumva se ahagana he? Hariya iriya nzu, nta kwa iriya nzu hariya. Kiriya cyo hepfo cya haruguru? Hariya. Kabyara hehe hehe hehe? Wahamweretse neza kwa kiriya gipangu. Hariya kuri cya gipangu Nahabonye. kirabura. Nahabonye, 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 nahabonye. Eh, nawe ugiye gutyo. Yewe, naho ubutaha, murakoze. Twe twasuye kureba ibishyirwa ndeba. Pasa yaranjyanye, nanjye ndi kumva naba ngiye. Uragiye? Kubera mu rugo niba batetse agakoma ko tutemere kunywa inzoga se. Nta kundi, ugenda rero twagakoma. Ko zaba zo ku rusengero zibuke, ariko se ubundi zaba zibuke, ariko ubonye uriya mukobwa ukuntu ari mwiza sha. Na mubonye, ariko yaka kuri toilette se? Oya, uriya mukobwa uramubonye ukuntu ari mwiza. Ibyo uriya mukobwa kandi kuturanye we nyibwira ibyo kuri toilette ukuntu abakirisitu batazadutumira. Tetwa, ndi kukubaza, uriya mukobwa bari muri beza nkawe abadiyakoni abakristo Atuye angahe? Ari beza, abakristo bakwiyongera. None atuye angahe kuba ari mwiza? Ubu ndakuvana ku muryango, siko abakristo baza bajya ku rusengero basanga niho umeze nk'ifundi bagasubirayo, ariko ari nk'uriya nabahise n'abagenzi bakwinjira muri church yanjye, impamvu nagize. Byana nzi guhomba. Ahubwo uriya amaturo dore katangiye kubyibuha, aho ubwire zamu aya. Wumva. Ese pasiteri, ni mwebwe nanone? Ntabwo wamenya. Mbona se nari ngiye kuhagera kuri cya gipangu mwambwiye. Ibintu byo kujya ni ikihe harya twakubwiye? Mwambwiye dore kino cya kabiri gikurikira kimwe. Hano mu bazungu habagamo n'imbwa. Hariya cya gipangu se cyakibagamo n'imbwa ya pasiteri, cyangwa se wapfa kuhamenya? Ngaho ubwo none ndamenya mbigenza ngamuhandangire neza. Kugira ngo uhatega akamoto kakujyana. Ariko pasiteri, ni ukuri Pasiteri ni mwaba mumfashije rega, nicyo kibazo cyo guhura n'abantu b'abakirisito bamundwanye. Twanajyanayo. Pasiteri, ni ukuri wapfa kuhamenya. Ntawe, ni urundi rugendo. None se? Nayobye pe karame. Kugira diakoni kazi. Telefone kandi urugezanye bimwe byo kubatizwa no gusenga. Azagira afata amaturo. Ntabwo ibyo nabishobora, uwo muhamagaro ntabwo ari uwanjye. Reba Oya, ubwiza oya, uhagaze oya, ku oya. muryango. Kandi wowe ko abadiyakoni nazajya ndaguhemba menshi. Oya, by'abadiyakoni se, cyangwa niba urusengero rwawe ruturanye n'akabari, cyakora akabari ahantu hari utuntu tw'udushambure ku buryo umuntu aba bored mu rusengero nyine agahita yinyabya aho twahuze. Mu gikari hari Napfa kwemera nkaza mukazajya mumpa ku maturo da. Mu gikari nashyizemo Mukazajya mumpa ku agashambure. maturo, ariko pasiteri w'iki gihe musigaye mwarisobanukiwe, ni ukuri musigaye muzi ubwenge, biriya bintu ntabwo byanga. Bisiga gute gusa? Glycerine nazo. Mana yanjye, Mana yanjye, niho ndangira neza, ndangira neza. Urangire kwa pasiteri. Ntiwabere. Tora ituro ryo ku nkombe. Oh my God. Ntiwabere nziza. Pasiteri urimo biki? Murimo biki? Pasiteri urimo biki? We n'abazimu ni abayobozi ni abadayimoni. Pasiteri ufite abazimu bari kugutera ku buryo uhoberana n'umuntu mu muhanda gutya. Ariko uretse. Warwaye mu mutwe cyangwa mu mutwe harimo imisenyi? Ahubwo ngende kukubaza, muri mu muhanda gutya nka pasiteri, ugahoberana, mukamatana, mugasomana, Mana nyagasani. Ndi guhobereshanya umubiri wawe se cyangwa n'uwanjye ndi guhoberesha? None ndi kukubaza, ubu ni agaciro nka pasiteri, bino ni ibintu n'umukristo wese wakubona uza gusenga, ubu bazongera gutura bamaze kubona ibintu Ufite ukora. ikihe kibazo? Oya, ndi kukubaza, pasiteri. Ubura ubwenge koko, ubure n'ubw'imbwa. Reba uyu mwana umeze gutya, reba umwana unkuyeho, nari nanjye no kwishuhira. Pasiteri, ndaguteza abandi bakristo bamenye uko uteye, uzi ko tutari tuzi ko ari uko uteye. Urusengero ni urwanjye, ni urwanyu. Urusengero turarufatanya, ni urwawe wenyine se ukoreramo wenyine? Ndi kurwubaka, twari turi kumwe, hari kuza kandi mwazajya muramenya aho muhagarara. Pasiteri, ni aho ngaho. Diyakoni ahagararane na federa wagatirimwa. Reba uyu mwana, njye niyo abakristo mwese mwagenda, reba uyu, siko kuva nawe nubaka urusengero nta muntu mwiza muzima wari winjiramo umeze nk'uyu. Wa babiri mukabamara iki? Abadiyakoni mwese niyo mwatumuka, we yabasimbura kandi ushobora gukora imirimo nk'iyabo. Waba byafashe. Tukabirira mu nkono y'ibumba, ariko wankura umunwa hejuru. Ariko uri pasiteri cyangwa urakacamo aka kanya uhindutse? Iyo byanze umuntu ashyira agakiza hasi akirwanaho nawe. Aka na derira. Pasiteri uramugishije. Ariko buretse. Ariko abadiyakoni bawe nabo ntakasabutwe. Imana ikubabarire. Reba Imana ikubabarire ko uyu wigenga. twasenga. Ariko ibintu ukoze, tukazasenga. uri kureba ibi bintu ukoze, uretse kugusengera gusa. Genda umanze wisengere. Ibintu ukoze birakureba. Wisengere uzamere Kandi muri vuba. imyuka mibi ntabwo mwatuma abantu Byanyabyo mu kabari. Genda, ndibwo kukumva mu mudayimoni mwegere. No kubareba. Taka umbaraka. Pasiteri, turi kureba ubu ngiye kuguteza abakristo bose bakumva. Pasiteri, man, uyu muzimu waguteye ni uwa abakristo bose barakumenya, bamenye uko uteye. Ubwo nawe wibaraga mu bakirisitu, ata uhana abasimbura bose.